Jackie, gusambana ni icyaha. Ariko sha, ngo gusambana ni icyaha? Reka icyo cyaha nzakizire, nta soni. Noneho ntabwo umuntu yakubuza gusambana ngo ubyemere. Njye ntabwo wabuza gusambana, ndahangaha ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Ese ubundi biriya bintu bikundira iki? Iyo ibintu sha bimvura stress, bituma azana ibinyashi bingana gutya, bituma uruhu rwanjye rumera neza. Ubwo tudaciye ku ruhande, nibyo bigutunze? Rega dutunzwe n'abagabo. Umugabo adakoze se warya? Akura amaboko mu mufuka ukore, ariko ako kazi uri gukora ibuka yuko wagahawe n'igitsina gabo. Ubwo se ubaye wagahawe n'igitsina gore? Wagahawe n'igitsina gabo, niba wagahawe n'igitsina gore, ayimini, ibuka yuko icyo gitsina gore cyabikuye mu mugabo. Banza tugisinziye ariko. Humuka, reka guhuma, kuza kwigira mwiza kandi utari marayika, gusambana ijoro n'amanywa nk'akazizi. Ese ubundi ubwo ubona ibyo bintu Imana izakubabarira? Hari icyaha Imana itazigera imbabarira, icyaha cyo kurongora nacyo. Wa Mana we, icyo cyo nzakizire. Nta kindi se? Agacupa. Hey! Niko mugabo, aha boro turi ngo hitwa ngo iki? Ni mu rw'imboro. Kubera iki bahise gutyo? Ufite turuwasa nkwakira igitubanga. Niko nyiramwe, ninkora ubukwe se basi uzantwerera? Ugasanga wijunitse abantu ngo ntibagutwerere, wagiye gupanga kurongora uzi ko nta mafaranga ufite. Erega yari abizeye. Nose ubukwe ni betting? Ngo iki wakayongwe we? Nta bwanwa ugira, uri mugufi, nturi bogare, umva kwambara ntujya uberwa, kuberwa ni hafi ya ntabyo. Nta kindi wibagiwe? Ugira, nta sura ufite, iwanyu ni mu batindi, cyongeyeho nta nzu ugira, nta modoka ugira, ariko wasarishije ngo kuba ntafite nyashi ngo nturi bubonere. Umukobwa udafite nyashi se nyine waba umujyana he? Ahubwo se uri kumva njyewe nkwiye? Uri kumva njyewe nkwiye? Agaturumyi wose ninde wakwemera? Ariko hari ntashonje. Pasiteri, ngo mubabwira ngo iki? Turababwira gusenga ngo mu nda harandya, twababwira guterana ngo mva ku kazi naniwe. Mwababwira kurara imbere y'Imana? Twababwira kurara imbere y'Imana ngo umugabo abireba nabi, twababwira kuzinduka musenga ngo tugira amasinezite. Abemeye kwihanganira ibi byose se mukora iki? Abemeye kwihanganira ibyo byose, reba ukuntu tumeze. Iyo ufite imbaraga z'igicaniro se bigenda bite? Iyo ufite imbaraga z'igicaniro muri wowe, deliverance ikora buri munota, buri munsi, buri munota. Imbaraga z'igicaniro zabwiraga Dawidi ngo iki? Imbaraga z'igicaniro zajyaga zibwira Dawidi ziti: "Sinzapfa, nzabona." Kugira ngo ukore iki? Kugira ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yakoze. Jeannette rero uba uriyemeje ngo kambe indaya njye nkura ibisaza, basi se ubyo ubona bishoboka? Njyewe mbona nta kibazo bimbwiye. Ubwo ukoreramo nk'angahe? Kuko hari igihe dukorera 5, tugakora 5. None se 5 aba ari umugabo umwe, aba ari ijoro ryose, ubundi biba bimeze bite? Aya ntabwo aba ari umugabo umwe, harimo benshi batandukanye ugenda wakira 5, 2 gutyo. Aha, hari ibintu njya numva bavuga ngo ni amaturo, wahita uri mwigurisha angahe? Ituro rimwe nyigurisha 5 cyangwa 2. Muzehe Gisupusupu, ni igiki utigeze umenya? Sinigeze menya ko urukundo runurira, nabimenye urya munsi undyama mu gituza. Akikujya mu gituza ubwo byahise bigenda ute? Uwanyishe mu mutwe wiyambura agakanga. Ubonye ubuki wumva wakora iki? Nkibona ubuki numva nshaka kuburigata. Iki kiraya cy'igisazara. Emerera nkorakore kuri ibyo bibero. Ibyo bibero ngo binepa nk'iki? Ye baba data biranepa nk'umufariso. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we. Ese ko kuraruke nta n'iminota 3? Ariko hari ntashonje. Niko muko ufite boyfriend? Ndamufite. Ni ayahe mafaranga baguha ukemera kumugurisha? Nk'ibihumbi 100. Nese. None se iyo mwasohokanye wowe na boyfriend wawe, ni ibihe biryo ukunda kurya? Kitchen. Bombastic side eye. Kitchen. Uyikunda nka kangahe ku ijana? Ka 50%. Mama damn, game over. Niko mugabo, ubusambanyi buri kuvugwa muri ako gace bumeze bute? Ni ahantu hataba ubusambanyi, ariko yino rabamba yo irakabije pe. N'ubu tuvugana hano zirahari? Ahangaha ziba zihari nyinshi, uko bisa kose ibiciro byanahanandutse. Ubu ziri kugura angahe? Mbere zaguraga angahe? Ubu ngubu ni senkisa, bakagusagura ayifege. Ubwo se mubikora ute? Ni ukumanuka Kizimbabwe. Ko muzarwara sida? Sida ni umwaku, sida ni umwaku. Ngo sida ni iki mukecuru? Ni indwara y'urukundo. Noneho wakoreyeho ntiwayirwara? Mwese ubundi ko maze imyaka 10 nkorera ko ntayigwaye, nawe usambana umunsi umwe akayigwara. Iyo ubona kwandura sida ari nk'iki? Sida kuyandura ntabwo isida nk'uko wagenda mu modoka, imodoka ikakugonga. Uzayandura nuko igihe kitaragera. Ntabwo apfa kwandura sida, kwandura sida aba ari nk'umwaku. Ngo iki? Abo sida iriho, ariko kwandura sida ni umwaku. Noneho muryamana n'abantu banayanduye? Kandi turyamana n'abantu benshi banduye, kandi tugakoreraho. Turashize none.